data ibihe bimeze gutya inkuru ziba nyinshi, impuha ziba nyinshi, amagambo aba menshi, ibinyoma biba byinshi, ariko twirinde ibinyoma, twirinde ibihuha. Nitubona bibaye hakaza indwara itagira umuti itagira umuvuzi, ngo twebwe abitiriwe izina rye tukicisha bugufi ubwacu, tugaca bugufi, tugasenga, tugashaka mu maso h'Imana, ngo nayo Imana izaba iri mu ijuru idukirize igihugu. Ariko dukeneye noneho uyu munsi gutera intambwe yo kumenya Imana gusa, ahubwo tukayipfukamira, tukayicira bugufi, tukayihamagara. Ubu hari inzishingikirizo rero uvuga ngo ubu kuko ntariho nsenga, nta rusengero, uru rusengero. Mbanje kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, uwo mugiye kuganira ku ijambo ry'Imana na Apostle Mary w'umuntama, itorero intama za Yesu. Rero kugira ngo tubanze tuganire ku ijambo ry'Imana, ndagira ngo tubanze dusenge. Data mwiza, nyakubahwa, Imana ikomeye, se w'Umwami wacu Yesu, duciye bugufi munsi y'ibirenge byawe, izina ryawe rishyirwe hejuru. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana. Ndasaba kugira ngo Mwuka Wera agenderere imitima y'abantu bose n'abumva ubutumwa bwiza, kugira ngo bashe kubagirira umumaro kandi babashe gukomera. Izina rya Yesu rishyirwe hejuru kandi imitima yacu inyoterwe Imana. Igihe nk'iki turusheho kuba abaramyi, abasenzi, ab'ingenzi, abakiranutsi, abafite umumaro mu gihe nk'iki. Imana ikomeze kuduhana imbaraga n'ubwenge bwayo, kugira ngo dukomeze gukomera no guhagarara tudatsinzwe na bwa buriganya bw'umanzi Satani. Amen. Rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu Ngoma za kabiri, ibice 7. Turahera kuri uyu murongo, turahera ku murongo wa 13. Harabutubwira ngo nindamuka nkinze ijuru imvura ntigwe, cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu, cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye, maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga, bagashaka mu maso hanjye, bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi, nanjye nzumva ndi mu ijuru, mbababarire igicumuro cyabo, mbakirize igihugu. Uhereye none amaso yanjye azajya areba, n'amatwi yanjye azajya yumva isengesho, gusenga kuzasengerwa aha hantu. Imana yacu ishimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Uwiteka Imana ryavuye mu kanwa ke, kandi turabizi neza yuko Imana nta na kimwe itazi. Dushingiye no muri ibi bihe turimwo, turumva ijambo ry'Uwiteka Imana uburyo amaze kutubwira, uburyo amaze kudusobanurira. Atubwira ngo naramuka akinze ijuru imvura ntigwe, naramuka ateje inzige zikonona, naramuka ateje indwara zose, hanyuma abantu banjye bitiriwe izina ryanjye bakicisha bugufi, bagasenga, bagashaka mu maso h'Uwiteka Imana, ngo nanjye nzumva ndi mu ijuru, ngo hanyuma nze mbakirize igihugu. Ngo kandi uhereye none ukageza ibihe byose, ngo nzajya mbategera ugutwi, ngo n'ijisho ryanjye ribabeho, ngo kandi nzahora numva gusenga kwanyu aho musengera aha hantu. Haleluya. Imana yacu ishimwe rero, kuko dufite igisubizo nta handi cyava. Aho kuvuga ngo Imana yaremye isi
n'ijuru ni Imana ishobora byose, ifite imbaraga iyo wayishatse ukayibona. Ngo nakinga ijuru natwe tukamenya ko Imana ari yitegeka ijuru imvura ntigwe, tukamenya ko ari yitegeka. Inzige mwarazibonye zirahari aho zaraje, izo nzige zikahagera nta kindi cyashobora kuzirukana, hakaza akagungu, hakaza mugiga. Uyu munsi hari coronavirus. Iyi coronavirus nta muti uraboneka, ariko ni muri bimwe, ntabwo yarondoye indwara zose n'ibindi bintu byinshi bizaza, ariko iki ni igihe dukwiriye kumenya, tugasobanukirwa ko ari cyo gihe dukwiriye gusenga. Avuga ngo nitwicisha bugufi, akeneye ko twicisha bugufi, imitima yacu igaca bugufi, tukamenya ko Imana yaremye ijuru n'isi ari itegeka ibintu byose, tugaca bugufi, tugasenga, tugashaka mu maso h'Uwiteka Imana, ngo Imana nayo izamanuka izidukiriza igihugu. Ndabinginze bene data, iyo ibihe bimeze gutya, inkuru ziba nyinshi, impuha ziba nyinshi, amagambo aba menshi, ibinyoma biba byinshi, ariko twirinde ibinyoma, twirinde ibihuha, twirinde ibyashobora kuguca intege, ahubwo twebwe dukora igisabwa n'inzego ebyiri. Hari urwego rwo mu ijuru ruratubwiye ngo nitwicisha nitubona byabaye, bivuga ngo ubu iyi coronavirus arayizi, nimwe neza tubwiye muri aka kanya muri iki gitabo dusomye. Nitubona bibaye, hakaza indwara itagira umuti, itagira umuvuzi, ngo twebwe abitiriwe izina rye tukicisha bugufi, ubwacu tugaca bugufi, tugasenga, tugashaka mu maso h'Imana, ngo nayo Imana izaba iri mu ijuru idukirize igihugu, idukirize isi. Ntabwo ari igihugu gusa, n'isi yose idukize. Iyi coronavirus ntabwo iri hejuru y'indwara yakijije mu gihe cy'Abisirayeli, mu gihe cya Mose n'Abisirayeli kwa Farawo. Hari ibyago byinshi, indwara nyinshi cyane, amakuba menshi, ariko Uwiteka yarabikoze, yarinze ubwoko bwe. Natwe turi ubwoko yitoranirije, turi ubwoko, turi amaronko ye, niko ijambo rye ritubwira. Ariko icyo dusaba n'icyo dushakaho nuko duca bugufi tugasenga, nuko dushaka mu maso h'Imana, ntidushaka ibindi bidutera ubwoba. Mu buryo bwa mbere Imana, dushaka Imana, dusenge, twirinde. Iyo ibintu bimeze gutya, ibintu byinshi by'ibihuha biraza bikabaca intege, ariko dusenge, dushake mu maso h'Imana. Ikindi cya kabiri, iyo turebye ijambo ry'Imana riri mu Baroma ibice 13, hatubwira ngo twumvire abatuyobora, twumvire abayobozi bacu, ngo kuko bavuye ku Mana. Ikindi cya kabiri ni ukumvira gahunda za leta, z'ubuyobozi bwacu, batugira inama uko bukeye uko bwije, batugezaho ibiriho. Twirinde ibiva mu bihuha, ahubwo dukurikirane ibyo ubuyobozi bwacu batubwira. Minisiteri y'Ubuzima ntibwo bahwema, dukore ibisabwa, tugire isuku, twirinde, tugire ubwenge, dukarabe, twirinde kujya mu mahuriro y'abantu benshi, ariko dusenge, tubikore kugira ngo twubahe. Nitwubaha ubuyobozi bw'ijuru, tukubaha ubuyobozi bwacu bwa leta Imana yadushyiriyeho ikaduha kandi budukunda, mumenye ngo turi abaturage b'igihugu, kandi nanone turi ubwoko bw'Imana. Ni ibihugu bibiri ariko byuzuzanya kandi bikorera hamwe muri iki gihe. Rero ndasaba, ndabinginga ngo abantu, ubwoko bw'Imana, tuve mu magambo, tuve mu bwoba, dushikame, dukore ibyo dukwiriye gukora, ubundi dusenge, twinginge Imana, turirire Imana, tuyihamagare, tuyitabaze, tuyitakire, ngo nayo izatwumva. Kuko iyo duciye bugufi tugashaka mu maso h'Uwiteka Imana, ngo nayo izadukiriza igihugu. Kandi aravuze ngo uhereye none ukageza iteka ryose, ngo Imana ngo izahora yumva gusenga kwacu, aho tuzaba turi hose azatwumva, idukirize igihugu. Iri ni ijambo rikomeye kandi ry'ukuri, niturihagararamo. Hari irindi jambo riri hano mu gitabo cya Yesaya 45 duhereye ku murongo waho wa 20
na kabiri naho aratubwiye ngo nimumpugukire mukizwe mwabari ku mpera z'isi mwese mwe kuko ari jye Mana nta yindi baho. Ndirahiye ijambo rivuye mu kanwa kanjye niryo jambo rikiranuka ritazavuguruzwa, yuko amavi yose azampfukamira, indimi zose zikaba ari jye zihimbaza. Imana yacu nishimwe cyane. Aratubwiye kandi ngo nimumpugukire mwa mahanga yose mwe. Ni ukuvuga ngo amahanga yose arifite ikibazo, dusangiye ikibazo kimwe. Amahanga yose ahugukira Uwiteka, twumvire ubuyobozi butuyobora mu isi, kuko bwashyiriweho twebwe, buriho kubera twe, ariko noneho duhugukire n'Imana. Uko arabivuze ku murongo wa 23 ngo ndirahiye ijambo ryanjye navuze nta cyashobora kurihindura, rizabaho ibihe byose, ngo amavi yose azapfukamira Umwami Imana, indimi zose zimushime. Haleluya! Ni igihe rero cyo kumupfukamira, amavi yacu amupfukamire, duhuguke tuve mu byo twari duhugiyemo. Hari igihe umuntu ahugira mu bintu kandi ibintu barangiza ugasanga bya bintu hari aho bitagera, ariko dukeneye niduhugukira Imana, ibyacu byose tukabishyira mu Imana, amavi yacu akamupfukamira, tugapfukamira iteka tukamubwira ngo Mana ni wowe waturemye, ni wowe uturinda, ibyo dufite ni wowe, ibyo ngezeho ni wowe, ibi ni wowe, atari wowe ntacyo nakwigezaho. Nidupfukama tugafatanya tugashaka mu maso y'Imana, iri jambo riruzuzanya n'iryo tubonye mu ngoma ngo nidupfukama tugashaka Uwiteka. Hariya yatubwiye ngo nidushaka mu maso he tugasenga, haleluya, tugapfukama tugasenga, Imana yacu ishimwe ngo izatwumvire mu ijuru, izidukirize igihugu. Dushake mu maso y'Imana ngo handi izahora yumva gusenga kwacu, izatega ugutwi, izatwumva kugira ngo yumve ibyo tuyisaba nirangiza ibikore. Ntabwo turi busabe Imana tutayihindukiriye, tutayihugukiye, tutabanje kumenya imbaraga zayo. Hariya yaratubwiye ngo nakinga ijuru, iyo yarikinze nta wundi ukingura. Mu byahishuwe harabitubwira ngo iyo yakinze nta wakingura, niyo yakinguye nta ujya akinga. Kandi twumvise yuko ari inzige, twumvise yuko ari za coronavirus, twumvise ko byose abasha kubikoresha kugira ngo twongere duhindukire. Hari abantu bati Imana kandi bagira ngo bari kumwe nayo, ariko kugira ngo Imana yongere twiyegereze nuko tumenye ijambo ryayo icyo atubwira. Kimwe nk'uko iyo tutumviye abayobozi bacu batubwira ngo nyamuneka kandagira ikarabe nibeho, nimugire isuku, ndagira ngo nanashime ku buyobozi bwacu, kuko aho mu Baroma 13 ngo nta buyobozi butavuye ku Mana, uko niko kuri. Yamaze igihe badukangurira amasuku, bashobora kuba ibintu batarabibona, ariko barabyerekwaga bakareba igikenewe ku baturage babo. Rero dukarabe, twirinde, dusenge, hanyuma duhamagara Imana, duhindukirire Uwiteka, tubwire Imana ngo Mana manuka udukize, manuka uturengere, manuka uturinde coronavirus, manuka uturinde n'ibindi byago byose, manuka ugirire igihugu cyacu neza, manuka ugirire amahanga neza, ngo amahanga yose namuhindukirira. Iri ni ijambo ry'umuntu wese uzaryumva, aho uri hose upfukamira Imana usenge. Iyo watakiye Imana iragutabaza. Imana ni inyambaraga, twarayibonye ku giti cyacu, tutagiye no mu buhamya bw'abatubanjirije bwa ba Mose n'abandi. Natwe ubwacu twemeye Imana kuko twayibonye nta kitakoze, yatugiriye neza, yaradukijije, yakijije Abanyarwanda. Uyu munsi dufite amahoro, uyu munsi dufite umutekano. Nta wari uzi yuko u Rwanda rwakongeye kugira abaturage b'u Rwanda, ntabwo yakabimenye nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi, mwese murabizi. Ariko uyu munsi kugira ngo ugere muri iki gihugu ukakireba, usanga
nta n'uwo wabwira atabizi ngo yemere ko hari icyahabaye. Ariko kubera iki? Twagize abantu bakunze igihugu baracyitangira. Tugira abantu bari bazi Imana barasenga, basenga Imana, barasenga Imana irumva ifasha abemeye kwitanga. N'uyu munsi hakeneye abantu basenga bagafasha bitangira abaturage babo, igafasha ministeri zacu, igafasha ubuyobozi bwacu. Ntitubaharire icyo ushoboye uba ari cyo ukora, kuko twebwe icyo dushoboye ni uguhamagara Imana, kandi yaramye ijuru n'isi. Kandi tubwiye ngo niramuka ikinze ijuru, niramuka yohereje inzige, niramuka yohereje indyanyi na zakagunga, niramuka yohereje coronavirusi, natwe tugahamagara Imana, natwe tugapfukama tugasenga, tugashaka mu maso hayo. Hari igihe abantu basenga badashatse mu maso y'Imana, kugira ngo umuntu agere mu maso y'Imana, abone mu maso y'Imana. Hari urwego aba yavuye yarenze, hari aho aba yavuye, hari aho aba yageze, hari ibyo aba yitandukanije nabyo. Nuko rero ngo abubaha Uwiteka, abantu b'Imana, nyamuneka ndabizi ko isi yose ifite abantu b'Imana, ndetse byaremwe byose ni iby'Imana, n'abantu bose ni ab'Imana, nta muntu utazi Imana. Ariko dukeneye noneho uyu munsi gutera intambwe yo kumenya Imana gusa, ahubwo tukayipfukamira, tukayicira bugufi, tukayihamagara. Aya magambo yavuze no mu Baroma 14 umurongo wa 11, nawe aravuga ngo Uwiteka aravuga ngo byaranditswe ngo nidupfukama amavi yacu agapfukamira Uwiteka, indimi zacu zikamushima, azadukiza. Nimureke duhaguruke tuve mu bitadufitiye umumaro, duhagararane n'inzego z'ubuyobozi. Tubafite ibyo bariho bakora, natwe dufite ibyo dukora. Nidufatanyiriza hamwe tugasenga, tukumvira, ndababwiza ukuri ngo tuzakira. Uwiteka arahari kugira ngo coronavirus ayikureho, ariko hari icyo ukwiriye gutanga. Abariho baduhagurukira, hari igitambo bariho batamba kugira ngo dushobore kubaho abayobozi bacu. Natwe hari icyo dukwiriye gutamba, natwe dukwiriye gusenga, dukwiriye guhaguruka. Ntiwitwaze ngo isengero, ngo abantu basenga ni ngombwa bagize neza, kuko iyi ndwara iyo dukomeza tugaterana isengero zigasenga amako akaba ibintu byose ihuriro ry'abantu, nta nubwo haba tuba tumaze kuba nk'icya kabiri cyayanduye. Ariko uyu munsi turacyari ku rwego runini cyane rw'ubuzima. Twahamagara Imana ikamanuka ikadukiza, twahamagara Imana ntihagire abapfa, twahamagara Imana tukirinda, tugahamagara Imana dushake mu maso y'Imana, tuyipfukamira imitima iciye bugufi imenetse. Yesaya yarabivuze mu gice cya mbere ya umurongo wa 19 ngo nitwemera tukumvira tuzarya ibyiza byo mu gihugu, ngo ariko nitwanga tukagoma ngo inkota izaturya. Nimureke duhinduke, duhindukirire Uwiteka, nimureke dukizwe inshuti z'umusaraba, dupfukame turebe igihe aho kigeze, two guherera mu bwoba no kuvuga. Nugira ubwoba ntacyo uri bukore, nugira ubwoba nta nubwo uri bwirinde, nkuko baduhugurira kwirinda. Uragira ubwoba uvuga ngo n'ubundi ntacyo bimaze. Nugira ubwoba abateka mutwe bazaza bakubeshye, jewe ndayivura naguha umuti, kandi ntawe afite ashaka kukurya ibyawe nkaho wabizirikanye, kuko igihe turimo kitoroshye. Nugira ubwoba urapfa. Ariko nimureke dukomere. Dufite inzego ebyiri, dufite urwego rw'ijuru, dufite urwego rwa leta rw'ubuyobozi butwitayeho, n'ijuru ritwitayeho. Niyo mpamvu Imana yabivuze avuga ngo nimubona nkinze ijuru, nimubona amanuye amakuba, nimubona coronavirus ije, nubwo atayivuze mu izina, ariko zose ni zimwe, ngo muzasenga abantu banjye bahitiriwe izina rye. Twakwitwaza insengero, nuba mu rugo urasenga, aho uri ugenda usenga, upfuka musenge. Ubu ni igihe cy'iteraniro ryo mu rugo, ni igihe cy'itorero mu muntu muri we, ni igihe Imana yabivugaga kenshi kugira ngo ibyo tubwirwa igihe twatangiye dusenga, kugira ngo twizigamire, twibikire ibizadutunga mu bihe nk'ibi. Ubu rero dukeneye kugira ngo iki gihe tugezemo, nyamuneka dushikame, duhagarare, dukomere, kugira ngo twibuke ijambo ry'Imana. Ujye usoma Bibiliya muri iki gihe, n'ugusoma ijambo ry'Imana, n'ugusenga. Aratwegereye nko kurusha igihe twizereye. Nidukomera tugashikama, wari mu ruhande rwacu araza kurambura ukuboko, wowe nanjye n'undi wese ku isi yose. Niduhamagara tugashaka Imana, tukareba mu maso he, tugapfukama, tukamushima, tukamuhamagara, nyamuneka iyi coronavirus nta kivuze imbere y'Imana. Iri burambura ukuboko kwayo, nk'igihe abigishwa bari mu nyanja, ngo inyanja imaze kuba ari mu bwato mu nyanja irarengera,
basengerwa, ngo barangije barwanaho, barashaka banza barirwanirira, ngo birangije birabananira, ngo bakangura Yesu. Iyo dusenga tuba tumukangura, akeneye ko tumukangura, akeneye ko tumubwira, akeneye ko abona mu maso yacu hasa nase nahe, akeneye ko turabagirana mu maso imbere ye, akeneye ko tumubwira ngo Mwami rambura ukuboko bwa coronavirus iciye ibintu, dore nta kindi gisubizo ni wowe ukeneye. Nitumukangura arakanguka. Ni byinshi yadukijije, abanyarwanda murabizi, ni byinshi yagiye yadukiza, ni byinshi, n'abandi bose ntawe utabizi. Nimureke duhagarare rero. Ijambo ry'Imana nicyo ridusaba, nicyo Imana yacu idusaba. Ndabizi ko itabeshya. Hariya muri Yesaya aravuze ngo ndirahiye, ni ukuri Uwiteka arirahiye. Mu ngoma aravuze ngo nanjye nimukora ibyo, ngo nanjye nzabumva. Haleluya, mbategera ugutwi, amina, mbumve, nze mbakirize igihugu, ngo kandi uhereye none kugeza iteka ryose nzahora mbumva. Nimureke rero dusenge tudafite ibindi twishingikirijeho. Hezekiya niwe wavuze ngo azakuraho urwishingikirizo. Ubu hari inzishingikirizo rero uvuga ngo ubu kuko ntariho nsenga, nta rusengero, uru rusengero. Mwibuke ko urusengero rugirwa n'abantu bafite Kristo bahuriye n'urusengero. Aho uri urusengero, mu rugo iwawe n'urusengero, mu nzu ugenda n'urusengero, nimba uriho ukora n'urusengero. Murekere urusengero rwacu rurusheho guhamagara Imana, twakugira ibindi duhamagara Imana ishobora byose. Niyo ifite ukuboko kwa irabivuze ngo nimumpamagara abantu banjye muri hehe, nimuze duhamagara Uwiteka, tumubwire icyorezo kiriho, tumubwire coronavirus yogoje isi, tumubwire aza dukize, kandi arabyumva ari mu ijuru adukize. Ndabinginze nshuti yanjye mwese aho muri hose mwicika intege. Iki ni igihe cyo kwambara imbaraga, iki ni igihe cyo gukomera, iki ni igihe cyo nimba ubuyobozi bwacu abakristo cyangwa amatorero batwita abafatanyabikorwa, nimureke dufatanye ibikorwa, twubahiriza gahunda zose batubwira, kandi dufatanye ibikorwa dusenga. Iyo dusengera igihugu kigira amahoro, iyo dusengera abayobozi bagira amahoro, ntabwo turi bunanirwe gusengera coronavirus ngo iveho. Aho uri hose tube mu mwuka umwe, tube mu bumwe, tube mu gusenga kumwe, kandi twizera tudashidikanya ko Imana ishoboye byose kugira ngo bikorwe. Rero ijambo ry'Imana numvaga nagira ngo tuganireho niringire, kandi mwibuke ko mu Befeso ibice 6 mu 10 naho haratubwira ngo twitwaze intwaro zose z'Imana, ngo nibwo ibindi bisigaye byose twitwaza. Arabizi ko hari ibindi tutashobora, ariko avuze ngo bisigaye byose twitwaze intwaro zose z'Imana, ngo kuko ntabwo turwana n'abafite inyama n'umubiri. Coronavirus naho iri ntuyibona, iboneka yageze mu muntu. Aratubwira rero ngo kuko turarwana n'imyuka mibi y'ahantu hose ho mu ijuru, ngo rero natwe turwanisha umwuka wera, dusenge twitwaze intwaro zose z'Imana, ngo nibwo tuzashobora kuzimya uyu muriro waka wa Satani yacanye. Twambaye gukiranuka, gukingira igituza, twambaye kwizera, ariko agakiza kazima keza gahwanirwe n'ingofero, turi abanyakuri, kandi ngo dusengeshe umwuka iteka. Nshuti y'umusaraba rero dukore ku ntwaro yaduhaye, ukore ku ntwaro yawe, hanyuma nurangiza usenge wambaye gukiranuka, wambaye kwizera, wizera Imana ishobora byose, uri umunyakuri, usengesha umwuka iteka, nta zindi nyungu, kuko inyungu ni uko Imana tuyibwira ikadukiriza igihugu. Igihugu cyacu nizo nyungu zacu. Iyo kimeze neza tuba tumeze neza, iyo turiho turanezerwa. Isi yose nuko igihugu urimo nshuti yanjye, uhagarare umwambasaderi wacyo mwiza. Mureke tuba abambasaderi b'ijoro, uko duhamagara ijoro, ijoro rimanuke rifatanye n'inzego zacu z'ubuyobozi, hanyuma igisubizo kiboneke. Nshuti y'umusaraba ndabinginze, kandi ndabizi ko namwe mubikeneye, ndabimubona abizi yuko iki gihe turimo si icyo gukina, si icyo kwicara, si icyo gusaba ibindi bintu, nicyo kubwira Imana ngo manuka utabare, kuko arabidusezeranije kandi ntiyibeshya. Uko yabivuze ngo
nanjye nzaza, ngo ni mu abantu banjye nibicisha bugufi mureke duce bugufi, abari hejuru bace bugufi, duce bugufi kuko icyubahiro twari dufite niwe wakiduhaye, ibintu dufite niwe wabiduhaye, uko turi uyu munsi niwe watugize ko, aho turi niwe wahatukize. Nuko rero twicishe bugufi, ibyatumaga tujya hejuru tukarengwa mureke duce bugufi. Atubwiye ngo nibicisha bugufi, guca bugufi ni ugupfukama nk'uko ijambo ryo muri Yesaya ryabisobanuye. Mu ngoma aravuga ngo dupfukame duce bugufi. Gupfukama ni ikimenyetso cyo guca bugufi, hanyuma bagasenga bagashaka mu maso hanjye, nanjye nzamanuka nze mbakiriza igihugu. Nimureke rero duhagarare kuri uwo musozi, duhamagara Imana yo mu ijoro, jye nawe nidufatanya n'abandi bose tugafatanya, isi yose tugafatanya. Nyamuneka ndabizi ko hari icyo Imana izakora. Imbaraga zisumba byose rero ziracyahari, aracyari ku rufatiro, aracyari ku ntebe y'imbabazi, aracyatwumva. Yo haleluya! Aracyumva kwinginga kwacu, aracyareba guca bugufi kwacu, aracyareba isengesho ry'ukuri, aracyatubona, aracyagukeneye kongera ugapfukama tugaca bugufi imbere ye. Nshuti yanjye, tumanuka aho twari turi, duce bugufi kugira ngo tubone mu maso y'Imana. Twibuke ku mwami wacu Yesu Kristo kugira ngo abone intsinzi yo kwegukana isi yose akaba yiyobora, nuko yaciye bugufi mu bihe bikomeye cyane, aragasuzugurika, ariko ko yari afite impamvu, yari afite intego, aca bugufi, arasenga. Yararaga ku musozi akararakiza abantu, arangiza bukira akajya ku musozi, agatukwa agaceceka, arakubitwa araceceka, arabambwa araceceka, arapfa araceceka. Gutuza kwe wenyine yubahaga Imana. Iyo mwavuganaga yakubwira ngo ni Imana, tariko mwigisha mwiza toya data, umwiza n'umwe ni data. Nawe yari umwigisha mwiza kuko yigishaga iby'Imana, ariko yangaga kwiha icyubahiro kandi hari nyiracyo. Natwe nimureke duce bugufi, twiyambure icyubahiro isi yaduhaye, twiyambure icyubahiro twatijwe n'Imana, hanyuma tuyigisubize Uwiteka Imana tukimuhereze. Duce bugufi, ducishwe bugufi, dutuze, dusenge, two kuvuga mu bavuga, two gushyushya inkuru, ahubwo tuvuge ibiri ukuri, hanyuma niturangiza dukomezanye twese. Kandi ndabatangariza mubwira ngo Imana yacu iracyadukunda. Niyo mpamvu uyu mwanya yadushyiriyeho nk'Isezerano TV kugira ngo dushobore kuhanyuza ijambo ry'Imana. Ni ukuri ndabasabira umugisha ngo Imana ibakomeze ibarinde, baritanga mu buryo bukomeye. Imana ibizi ibintu byose rero, ibireba igasanga hari igihe insengero zataba zikora, ariko hakabaho irindi koranabuhanga tuzahagarara tukabwiriza ubutumwa bwiza. Nshuti y'umusaraba, nimureke rero twitabire gukurikirana no kumva aho wumvise ubutumwa bwiza, yaba ari kuri televiziyo, yaba ari kuri za YouTube, ku Isezerano, ahariho hose. Nshuti yanjye, turongera dusubizwe intege mu bugingo, kandi ibi bihe turabizi, abasomye ijambo ry'Imana turabizi. Kuva muri Matayo biravuga, muri Daniyeli nuko, mu Byahishuwe nuko. Nimba warasomye ijambo ry'Imana rero ntukuke umutima, kandi nawe nimba wari utararisoma, ndagira ngo nkubwire ngo haracyari imbabazi, haracyari uguca bugufi, haracyari kumvira Imana, haracyari kumushaka. Aka ni akanya kawe rero ko kugira ngo nawe uce bugufi, kugira ngo wicishe bugufi Imana ikumvire kandi kumve. Nta nubwo ari ugukiza coronavirus gusa, ahubwo arinda n'ubugingo bwawe, ukazabona ubwami, ukazimana nawe. Ahubwo n'utundi tubazo aradukemura, n'ibindi umwifuza aho arabigukorera. Umutima wawe uratuza wari uhagaze, iyo wamaze guhura nawe umutima uratuza, ukagubwa neza, ukaruhuka. Kandi iyo umutima uruhutse, iyo umutima unyuzwe, n'ibindi bintu byose birakoreka. Imana y'amahoro rero ibaha umugisha, mwumvira kandi mwumva iri jambo ry'Imana, kugira ngo Imana yacu ihagararane natwe. Reka nsengera ijambo ry'Imana iminota mikeya kugira ngo rigire imbaraga mu baryumvise, hanyuma rigire icyo rikora. Data mwiza, Kristo nyakubahwa, turi imbere y'amaso yawe duciye bugufi mu ijambo. Iratubwiye ngo nuramuka ukinze ijuru, ngo hanyuma ngo imvura ntigwe, inzige nazo zikaza, coronavirus ikaza, niyo nashyira mu mwanya w'indwara, ngo tuga abantu bawe, ngo bitiriwe izina ryawe, abantu waremye bose, ndetse ngo bakicisha bugufi, bakamanuka, bagaca bugufi, bagasenga, ngo uzatwumva uri mu ijoro, ngo maze uzudukirize igihugu.
data turaguhamagaye, nyakubahwa ndaguhamagaye, n'abandi impande zose baraguhamagara, duciye bugufi mu mitima yacu, twiyambuye ibyubahiro twari turimo. Mwami nyakubahwa, turakwinginze ngo uzukize igihugu, ukuremo coronavirusi, isi yose Kristo nyakubahwa, n'ubwoko bwawe murengezi mwiza, data Uwiteka, amahanga yose Yesaya yabivuze ngo yose naguhindukirira, amahanga yose nahuguka, akava mu gahuge, akavaho mu byari bibahugije, bagaca bugufi bakagupfukamira, uzamanuka udukize. Ndakwinginze nyakubahwa, data mpagaze mu cyuho, hari n'abandi bagihagazemo, rambura ukuboko kwawe ukureho coronavirusi. Iyi ni imyuka Mwami Imana, ni ukuri Mwami wanjye Pawulo yabivuze mu Efeso, data Uwiteka Kristo, ntabwo ari imbaraga z'umuntu zirwana, ahubwo hari izindi mbaraga. Turarwanisha umwuka wawe, uko imbaraga z'umwuka wera, uko nibyo turwana nabyo ni imyuka igenda. Turakwinginze rero ngo urambure ukuboko kw'imbabazi, twebwe tuguciriye bugufi, imitima iciye bugufi, tugeze mu maso hawe, niho turiho twirirwa dushaka, nta bindi turiho dushaka. Mwami, nibyo twashatse, nibyo dufite Kristo, ntacyo byatumarira muri iki gihe, ariko turabizi ko uyu munsi wamanuka ukaza ukajya hejuru ya coronavirus. Ndakwinginze mpagaze mu ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe ni ukuri, ijambo ryawe ni inkota iti kuri gasogote. Yesaya yarabivuze ngo namugi abiri ngo arusha inkota zose ubuge, ngwino uzane ijambo ry'inkota risogote coronavirus, irekure abaremwe, irekure ubwoko bwawe, ive mu bihugu byacu. Nyakubahwa Mwami data Uwiteka, ayi yewe Yesu mwiza ushobora byose, ayi Uwiteka Imana, turabizi ko abatubanjirije ngo babishobora bateraga, ndetse n'ibyorezo byose bizaza, ngo imitima ikagucira bugufi. Data ngo ukabakiriza igihugu, ngwino dukirize igihugu, ngwino dukirize ibihugu, ngwino urambura ukuboko kwawe, turagukeneye Mwami, ngwino uhagara natwe mu bihe nk'ibi. Turabizi ko ushoboye byose, abizi ko nta cyakunanira. Ijambo ryawe ni ukuri, duhagaze mu ijambo, ni mu ijambo ryawe mu ngoma, ni mu ijambo ryawe muri Yesaya, mpagaze mu ijambo ryawe Mwami. Inkota y'izisogota, inkota ya coronavirus, Mwami wacu Yesu Kristo niyo yonyine yamutsinda, kandi turizera tudashidikanya imbaraga zawe Kristo Yesu zirahari gukiza. Ngwino dutabare, ngwino turengere, turi ubwoko bwawe, ngwino turaguhamagaye. Warabidusezeranije ngo abantu bawe nitwicisha bugufi, duciye bugufi, ciye bugufi. Ngwino Kristo Mwami, turahara abaciye bugufi, n'abantu ushaka bose bace bugufi, n'abantu bose bagucira bugufi mukundwa. Ndabizi kuri itangiriro n'iherezo, uri Alufa na Omega, kandi wumva gusenga kw'abagusenga. Igihe abiseye bari mu Egiputa kwa Farawo, ngo maze bamaze kubabara cyane, ngo banihishwa n'iminiho y'uburetwa bwa Farawo, ngo baragutakira wumva remweshara, ngo maze uramanuka, ngo wohereza Mose, twoherereza ingabo yo kwica coronavirus, twoherereza nyakubahwa, twoherereza data. Abantu bose isi yose ifite ubwoba, kandi ni ukuri nyakubahwa, ariko tuzi kuri Imana, nzi neza ko wumva gusenga. Si ubwa mbere unyumva, si ubwa mbere wumva basenga. Ayi Kristo Jehova, iyo butatwumva tuba twarabiretse, ariko tuzi neza ko twumva. Niyo mpamvu n'uyu munsi tugisenga, niyo mpamvu tukwiringiye, kandi ngo uri Imana mu byiza no mu bibi, uri Imana mu byago no mu mahoro. Ayi yawe Yesu Kristo mwiza Jehova Rafa, ngwino rero wongera ukora imirimo wakoraga, kandi n'uyu munsi uracyakora. Rambura kwa kuboko kwawe, urumva uri mu ijuru wumvise, manuka uzuturengere. Uko mpagaze mu ijambo ryawe, ndi mu ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe nibwo butaka duhagararaho. Ijambo ryawe niko kuri, ijambo ryawe niko guduhuza nawe, kandi uri ijambo, ndi muri wowe rero. Yohana 15 arabivuga neza ngo
Yesu ni umuzabibu natwe turi amashami, ngo naguma muri twe tukaguma muri we, ngo ijambo rye rikatweza rikadutunganya, ngo ibyo tuzasaba byose tuzabihabwa. Twiteguye rero kuri mu ruhande rwacu. Ni ukuri mwami Pawulo yarabivuze, aravuga ngo Uwiteka ari mu ruhande rwacu nta wundi mubisha. Ni ukuri Kristo Yesu nyakubahwa, ni uko iyo uhari umubisha umutsinda. Uyu munsi twugarijwe n'umubisha witwa coronavirus. Ni uko rero aburi ruhande rwacu, abure mu bihugu byacu, aburi impande zacu, tube bazima nyakubahwa, tukuramye tuguhimbaze, izina ryawe rishyirwe hejuru. Sengeye n'ibihugu, sengeye igihugu cyacu, sengeye ubuyobozi bwacu budukurikirana iteka, ukomeze kwambara imbaraga, bahabwa imbaraga. Nyakubahwa Imana ikomeye, uri mu ruhande rwabo. Waravuze ngo bakwiringira tuzakorwa n'isoni, turakwiringira n'ukuri, kandi twizeye ko izo soni za coronavirus zitazadukora. Urakoze kuko uri Imana, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe. Imitima yacu gucire bugufi, imibiri yacu gucire bugufi, indimi zacu zature kuri umwami, zibizo kugushima uyu munsi n'iteka ryose, mu izina rya Yesu, amin. Haleluya. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Ndashimira Isezerano TV ko ikomeje gutera inkunga ivugabutumwa n'ubutumwa bwiza, kugira ngo turusheho kongera gukomera no gukomezwa. Imana iduhana umugisha. Amen.